Uyu Bizimana Celestin arakekaho ibyaha bitandukanye yakoze mu gihe gitandukanye. Hariho icyaha cya mbere gushakira inyungu mu mibonano mpuzabitsina y'undi. Icyo cyaha muvuga cyo kugurisha abakobwa, icyo cyaha ntago nkemera. Nahuriye n'umukobwa mu kabari bita Oyster i Remera. Arambwira asanze yari umuntu dusangira bisanzwe kunkoresha kunywa inzoga bisanzwe nk'uko n'abandi bazikoresha, inzoga zemewe. Asanga sandi kumwe n'umupapa, ntange nari nsanze aho ngaho. Arambwira ati se uyu muntu muraziranye, kuko uwo mukobwa twe twarahuriye ku ishuri bita Des Amis CGFK. Ndamubwira ati turaziranye, se wampuze nawe gute tukabakonekite nawe? Ndavuga ati icyo nta kibazo, ndabahuza. Ntabwo namuhaye nomero cyangwa undi ngo muhe nomero y'undi, bo barihuriye ubwabo. Nyuma yo guhura ubwabo ibyo bakoranye ntago mbizi, nyuma nuko nushe ngo barakomezanyije nicyo kintu mbizi ibyo ngibyo. Nta gihembo yanyemere, nuko yagize gutya aransengerera bisanzwe, nta gihembo maximum cyari kirimo. Hano ubwa mbere nari mbikoze. Ntabwo ni ukuvuga ngo ntabwo ari ukubahuza, ngiye yansanganye mu kabari, nuko wasanga abantu bicaye ku ntebe imwe kuvuga ati si uyu muntu ko muri kumwe namenyana nawe gute. Njye namubwiye ati umuntu nguyu arahari, niba ari cyo ushaka kumubaza uramubaza, niba mwagira ikindi kintu mutereta naho ubwo nibyo. Gusa nuko habayeho ko nzi ko barakomeje baba inshuti bisanzwe. Ikindi cyaha cya kabiri akurikiranyweho uyu mugabo Bizimana ni ukwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya. Hari ikindi cyaha cya gatatu akurikiranyweho Bizimana, kwitirira umwirondoro. Hari n'ikindi cyaha nacyo cya kane, ari cyo cya kane akurikiranyweho, gushyiraho umutwe w'abagizi ba nabi cyangwa kuwujyamo, aho agenda arema amatsinda y'abantu bagenda bashaka abakobwa hanyuma bakamuhuza nawe, nawe akabahuza n'abo bagabo. Umugabo akishyura amadolari 300, uwo Bizimana Celestin agatwara 200, abakobwa basambanyijwe bagahabwa 100.